rwasi nta cyaha nayibaraho naransobanuriye arambira ati nange nkoraha ndo umukozi ariko nawe ari wowe nti wabyemera kuko oya niyo mpamvu yarakoranye inama ngo bakoranye inama amagara rwasi ijyayo nuri ya muzungu wa score n'abakozi bari bahari bakora inama ngo bigeze ngo Ferguson ngo bari bahazindukiye bahageze nka saa 3 oya inama yarabagiraga sinandangize uretse ndangize abata mu nama muzungu arasohoka arabwira ati musigare muganira n'abakozi ariko ubwo mbere bakimara kuhagera yarabanze ngo arabasobanurira arababwira ati abaturage twarabahombye ibiki n'ibiki uwo nubwina umuntu wari uri mu nama niwe wimbwiye arambwira ati uceceke utavuga izina ryanjye ariko probleme yari hari ngo umuzungu araje arabashushanyiriza shema arababwira ati reba kuva ku muturage uyu n'uyu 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 amafaranga akiseri yavuze niyo batanga ziriya miliyoni 80 niba ariyo umuntu warubimbwira arabizi arashushanya arangije ageze kuri polo aravuga ati kubera ibihombo birimo tutazabona n'abaturage turabaha miliyoni 800,000 800,000 ibyo nkubwira mbihagazeho Ferguson nabo baravuga batakana agasuzuguro nabo barababwira bati rero twebwe ukuntu tubibona koko turabibona ko mwahombye turabakuriraho diplus urumva diplus ndetse n'ibindi nitwe tuzabikora ibi byo binyamakuru bagendaga bavuga kubakorera inkuru n'iki byose ko Ferguson nayo yabonaga nikuraho byibura biri bugere nko muri miliyoni 25 n'ibyo izagenda ikora umutaramu yabataye mu nama arigendera ngo musigare muganira n'abakozi aza basezera uwo ni umukozi wabo bimbwiye oya none se inkuru arambwira ati natwe twashakaga gukomeza gukorana atariko nanjye ibyo nabonyemo ntibyije kamagana yaramufashije kumenyekana ati nange ibyo nabonye urumva burya nange hari ikintu natekerezaga nibazaga se ni gute umurenzi oya amakuru ahari score yashaga 80% 80% se ni miliyoni enye score yavuga ngo ndatanga miliyoni enye mu magare ibyo nkubwira nubwino mpagaze ijana ku ijana karenzi bakuyobeje yerega imavu nemera ibyo ngibyo uvuze ni yingiye oya nibyo hari kese igeze kuba mbere yuko bashinga saka yabo bashatse gufata benediction yo kwa sempoma baricana sempoma uriya muyobozi urumva barangije ababwira ati tushobora gufata ikipe yanyu ati murampangahe sempoma ati kugira ngo niwe mu ntere ngo murampangahe ati turaguha siko yaramubwira ati turaguha miliyoni 10 sempoma nta kindi yarengeje uramushije ijambo rimwe aramubwira ngo ayo nanjye ndayaguha oya ndabizi yewe nenye izo 10 nanjye ndaziguha miliyoni 10 zo kuyigura se ngo nkiyoze kubatera inkunga izi ukuntu urimo ashatse kuyigura ku mwaka ku kwezi twarabifata ntibishobora ko ari kuyifata kuko yari atarafata saka sempoma aramubwira ati miliyoni 10 ati nanjye ndaziguha kuva uwo munsi sempo bamubwira gutya ku makuru twamenye ntabwo barongera kuvugana Axel twijya kure uyu muntu ubimbwiye singiye kuvuga izina rye ni umuntu nizeye ni umuntu uri hariye arambwira ati reka nkuhe ubwino uko byagenze Karenzi yes nibyo ariko Karenzi bashobora kuba bamuyobeje bakuyobeje Karenzi yayobye Taifa nkuzanira impapuro oya urancha mu ijambo sindarangiza wewe wavuze operasiyo yose turakureka nge ndimo ndavuga urancamo nge amakuru amakuru icyo ni ntabwo nkubwiye kutabizi ngenda guha amakuru ya nyayo urambwira ngo umuntu aramamagaye kuki atari wowe bayobeye none reka nkubwire kuki atari wowe bayobeye nisanga utayobwe nge Taifa uzasembe ibihumbi 100
nisanga utayobye izina ry'Imana mu ijunda bw'ibumbijana karenzi ura oya nanyi bavuranye ngo ubwira ngo erega ari buretse meje guhindura ibintu hari Axel igihari ni kimwe ntano simburanira score simburanira simburanira ferwa ni nkuru wayitwaye neza yewe ndimo ndabasobanurira ni nkuru wayitwaye neza ko bizi haruhanda basohengamiye ariko icyo mpamya ngira ngo uyu munsi byo byose birimo biraza kuko mbishyize hanze sibyo ntibyabyarije kandi byari bizwe ariko bari barabicecetse kuki batabivugaga ubu none ahantangaje ko score yatandukanye na Ferguson nibwo ayo makuru yose atangiye kugira gute arakiza mu yindi arashyaza na yandi uriza mu yindi none se score ariko nguriza mu yindi none inkuru zose uvuga ni wowe uzitangaza banza wumve inkuru ibifite source harawe yaturutse Urugo yakubikane. Nge nakibazo mbifite. Wenda Ferguson turebe igisubizo. Cyaturudirwanda ihare jo bundi. Banza wumve. Eh. Twe ntagarutse dushaka igisubizo cyaturudirwanda. Ari inama ayitanga. Hari komite ya Ferguson. Igomba gushaka igisubizo cyaturudirwanda. Kandi nkuko bivuze bakubwiye ko turudirwanda itari buhungabane. Ubwo bivuze ngo batandukanye na score bafite icyizere cy'uburyo score iri bugende. Ariko njye makuru mu mwera. Perezida niko yavuze ngo ntagire ubuntu akisere bavuze ko perezida ambwiye ko nta mpungenge yewe ngize mvuga ko perezida ambwiye bavuze ndagiye oya imbeshe ninde wabikubwiye ikiganiro kirigeza mvuga perezida se ninde yavugiye ko ari amakuru yizewe uravuze ngo oya muri Ferguson barakubwiye ngo oya ntago turudirwa nizahunga ariko Ferguson yakoramo abakozi benshi okay ninde wabwiye ko ari perezida numvaga kandi karenze bamuyobeje numvaga ari ufite izo power oya bamuyobeje ngende abikubwiye hano karenze yayobye Axel reka nkubwize ukuri Naye nasa kuvuga Axeli kuyoba nibwo bwa mbere umuntu ayobye hari giye umuntu aguye inkuru ayoba akakubwira ngo gira gutya reka nkubwize ukuri njye wenda bivuze taifa hano ibyo bintu usanga bitarabaye njye mwemereye ibihumbi ijana bya umuzungu yamwemereye ayobye umuzungu score nago ishobora gutanga miliyoni narindi he usarambwira no mukura ese kuri suruse aburetse utavuga ahantu batakuyobya abayobozi batakuyobya byaremeze bite umva nkubwire yewe ni mapuro taifa zanyu nkuru yayo score ubundi mu masezerano bivuga ngo iki kwikuramo biremewe oya barayirega hubu barayirega nibyo navugaga kare kuko iracyafite umwaka iracyafite umwaka amakuru numvise nuko ngo umwaka uracyari umva majyambo nibyo navugaga kare umuntu ngo ya niba ibyo bitarabayeho mwabakozi imwe ba score murimo kutwumva mu ngayi ba yagiye kuri taburo arabereka kuva hejuru igihombo babonye nta muturage abemerera miliyoni enye magana inani ibyo mbihagazeho azemera nde tekereza kuva kuri miliyoni mirongo inani n'ebyiri ngazahaturu di Rwanda miliyoni enye magana inani ngo kuko yahombye Kazungu. Kazungu. Urumva. Njyewe si magana. Ubusa batera nkunga ba Premier League. Si magana. Bagabanyije amafaranga. Kazu. Kuko abafana badahari. Si magana. Kazu. Soruse ya taifa. Navuze ijambo ubushize. Yari inkuru ikomeye. Urumva. Hari n'umuntu muri score wamamagaye. Arahamagara ambwira ati ibyo bintu bikurahe. Ariko Ferguson yari yarambiwe score. Kubera iki? Irashaka ngo ibahe amafaranga. Ikaba tugera kuri dufaranga ishobora kubakoresha amafuti. Ikabameze nkuni icyuma. Gutes. Ikabwo gakati rwo ndakoze kino turakora amafaranga yacu. Twaje tubigaruka hose. Nyine nibyo bakoze rega no. Urumva? Haje bavuga bati twitwa botera ngo none umva gashya. Umva gashya. Meya. Niba ukora kino? Meya. Turakora amafaranga. Ni waruyoboye, ni waruhagariye federation. Waruhare. Unyiri uruganda yabataye mu Rwanda yabataye mu nama ngo musigare muganira n'abakozi ari gendera. Uburakarisi bwo twumvikane kaso. Yasha isoza ayikira. Kubara ko miliyoni bazanze. Bazanze ngwenye. Miliyoni 4. Ariko njewe taifa afite source nicyo navuze kandi sinyihakana ariko gye source yanjye iyanjye kandi ndayizeye igihumbi ijana namubwiye ngo utaracoma amafaranga dutanga utaratwika twita yawe ubundi hari warubize ibyo reka da niyo mpamvu ntapinga ibyo uvuga kuko ntabwo twateje agaciro reka mbaze ngo bazikeni ejo bundi umunyamabanga wa pere ni wamuhamagaye akakubwira ngo abantu babimwe saa yine akakuyobye si yari suruse yawe se n'uvugije ikibera nyine kuki wemeza ko nawe ari yakuri nange ndabikubwiye wowe tubwira ngo igihumbi kuri wowe nari nayo ferwa si ukubwiye oya nose wabwirwa niwe umva impamvu none si bwanje ntwe bivuze ko ikibazo cyabaye kutajya kuzana ibisubizo ikibazo n'icyabaye amasaha yo gupimwa ahubwo kujya kuzana ibisubizo ko bakeneye ibisubizo by'urupapuro si cyari kibazo gihore watugiye ikibazo kubizana watuge ko byaje kasu yavuze ko ibisubizo byabonetse urumva gupimwa kare ni kimwe no gukurikirana ukazana ibyo bisubizo by'urupapuro ariko byari byaje ari message ko bapimwe saa yine n'ibisubizo bihari inkoni y'icyuma yashize urumva murenza kwenkoni y'icyuma kubategera ku mafaranga utanga
ngo bakoreshe nka nta kibazo rya n'umva niyo niyo yabahaka bakoresha nta kibazo umuntu iyo agwa amafaranga akakubwira ati jya haje nta kibazo kuko ari araguha amafaranga nta kibazo kuko nangi ubu ngubu niyo bambyutse sangapi ngo njye gukurikirana inkuru saa 8 z'ijoro wagenda kuko ndahembwa nta kazi kanje nta kibazo ariko probleme yari hari nuko umuntu akubwira ngo ndagaba reka mbaze nkubwira ikintu kimwe niba kuyeha amafaranga akagutegeka akavuga ngo ndaguhiza miliyoni enye wewe wazikorera kandi mbi oya ni bakeya enye magana inani ntago ibyo ngibyo bishoboka ndakubwira source yanjye muri score yizewe batanze 80% y'ibyo batangaga ibyo niyo mbihakana niba bihakana yashize umubare ngo kurubaho igihombo ko kimeze ndabahenye ubwo ni 5% gatandukijana yes ni kwa birashoboka birashoboka ni kwa yatanze uwo muntu avuze no no umva clever umva uwo muzungu wasuko nabamushidikanyije umva none nabikubwiye kwa basungu bo ni bose barakora ibintu bisaba reyo yahembwa kandi kuvuja va kuri reyo yahembwa kandi ku kwezi ikipe nka Rayon Sports ku kwezi na ku kwezi ku kwezi ne sheshatu na ngaho tekereza sheshatu ku kwezi ikipe nka Rayon Sports ari Rayon ubwo nashidikanya kuri live ndi murashidikanya kuri Rayon Sports Uza ko prarirwa izatanga umunani tubigendereho se bya prarirwa twasubiye abishimye barabishimye none se ni make twara ni make cyane none se tutwara bishimye gaya kazungu iwijya kure niba ubona umuntu aguheshesha turi reyo itanahemba nandi kimwe cyakane urumva esho mundi kwabonye ari make kayongeza se oya mbere byari bimeze bite icyo ngubwiye iterwa no buryo bafata irushanwa n'ose ikindi bibaza icyumweru kimwe ariko uburyo icyo ngubwiye ibihumbi n'ibihumbi birabikurikirana ubanza ariyo mpamvu yemeye gutanga amafaranga menshi mu cyumweru kimwe icyo ngubwiye mbihagazeho ni suruse nange ibihumbi jana hubwo wavuze ngo igihumbi kwijana ariko nange amagambo anguye mu matwi ubwo umunyamategeko wa score yitegure najye kuburana eh nibyo ngubwiye anguye mu matwi haracyari umwaka umwe barayishira mu rukiko haracyari umwaka umwe urukiko rwo bazarugema ntacyo twamenya reka twigendere kagutegereze wende impande zombi tuzaganiriza impande zombi aba Ferguson ndetse na score twumve icyo babivugaho ubwo twumve icyo bavuga mu rusange ariko Iri ni herezo rya score na Ferguson. Na Ferguson birashoboka. Aho byaba biganisha hose. Nibyo nanditse ariko. Ni herezo. Navuze ngo. Ni herezo. Urukundo rw'igihe kirekire. Urukundo rw'igihe kirekire. Rwageze ku herezo. Reka tugeze twumve. I Ferguson nayo ntangiye kuyishyira akabazo. Kazungu. Umuntu muri Ferguson nizeye. Yarambwiye ngo. Nangiye kuyikema. Ferguson yari sigaye yoberwa muri score. Niwa imyanzuro yigare niwe yafatirwaga urayemera se wowe Ferguson eh ibyo karenza murabyumvikana n'uko Ferguson genda yemera impinduka sinemera umuntu ngo nuko agwa amafaranga ashaka gukoresha mu munyungu ziwe ko ngo nuko agwa amafaranga nimba president wa Ferguson avuze iki ngiki Ferguson uwe kunona ha Ferguson wabo